inera tebi, inera uri. Basuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Dushima Imana iduhaye umwanya kugira ngo tuganire amagambo yayo. Imana yacu imbazwe. Kindi dushimiye abayobozi b'Intera TV baduhaye umwanya kugira ngo dusangize abantu ijambo ry'Imana, Imana ibahe umugisha. Ngiye tujye kuganira nitwa Rubyagiza Eric. Asengera Four Square Gospel Church Kimironko. Ngakora umurimo w'Imana muri Fishers of Men Ministry. Umuryango w'ivuga butumwa twabarobyi b'abantu mu Kinyarwanda. Reka dusenge hanyuma tuganire amagambo y'Imana. Kugira ngo Imana idufashe iganire natwe. Mwami Yesu Kristo, ndaguhimbaje mukiza, ngushyize hejuru, kubw'ubuntu n'imbabazi zawe, kubw'amahirwe uduhabwa ngo tuganire ijambo ryawe Mwami. Ndasenze kugira ngo Uwiteka umurikire ibitekerezo byacu, umuco wawe tumurikire Mwami. Ibyo tuvuga ntaba ari twe, ahubwo Data izina ryawe rishyirwe hejuru. Ndasenge umuntu wese uzumvira ijambo, kugira ngo Mwami uzaganire nawe, uvugane nawe, umwishurire mu izina rya Yesu Kristo. Tugirire neza, udufashe uduhe kumva icyo dushakaho. Kandi twe kumva ijambo ryawe gusa nk'abishuka, ahubwo uduhe gukora ibyaryo mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mukiza, tugirire neza, usamije urakoze. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere, umurongo wa munani. Biriho bavuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amen. Nk'uko nari mbivuze, dushimye Imana yuko iduhaye umwanya kugira ngo tuganire amagambo yayo. Uyu munsi nifuje ko tuganira ijambo rivuga cyangwa se turaganira ku mwuka wera. Igitabo dusomyemo cy'ibyakozwe n'intumwa, abasomyi ba Bibiliya bamwe bajya bavuga ngo nk'uwari kucyita mu magambo arambuye, ari kuvuga ngo ni igitabo cy'ibyakozwe n'umwuka wera biciye mu ntumwa. Iki gitabo impamvu babivuga ni uko ibirimo cyangwa ibyo tuvuga ngo iby'intumwa zakoze ntabwo zabikoze ku bwabo, ntabwo zabikoze ku bw'inyama n'amaraso, ahubwo zabikoze kubw'imbaraga zihabwa na mwuka wera. Kubera yuko mbere yuko bamuhabwa bari abanyabwoba, bari abanyantege nke, ntibari bashoboye gukora ibi ngibi. Baje kubikora ari uko bakiriye imbaraga z'umwuka wera. Igitabo cyanditswe na Luka wanditse n'ubundi butumwa bwiza. Abasesenguzi ba Bibiliya bavuga yuko Bibiliya cyangwa ngo New Living Translation ivuga yuko cyanditswe ahagana 63 na 70 imbere nyuma ya Yesu. Nyuma yo kuzamurwa mu ijuru kwa Yesu, umwuka wera yamanukiye intumwa i Yerusalemu. Abantu 300 barakizwa bizera Yesu. Aho ni nkaho hagaragaza hamakinga kuvuka kw'itorero rya Kristo. Iki gitabo rero kivuga kuvuka kw'itorero no kwaguka kwaryo. Usomye iki gitabo akenshi kibanda ku ntumwa, navuga ngo zari influential cyane Petero na Paolo, ariko bivuga n'ubundi nyine ivuka ry'itorero ndetse n'ukuntu itorero ryagiye ryaguka. Uyu mwanditsi ni nkaho yakomerejeho aho yari agejeje mu butumwa bwiza, hanyuma agaragaza ukuntu umurimo Yesu yatangije itorero ryawukomeje. Abanza kuvuga inyigisho Petero yigishije kuri Pentecoste, hanyuma avuga uko itorero ryari ribayeho i Yerusalemu, avuga ko basangiraga ibyabo. Ntawari ufite ikintu cye, ahubwo basangiraga buri wese uko akenye. Avuga ukuntu ubutumwa bwiza bwageze i Samariya, avuga ukuntu ba Filipo bagezeyo, ibyo Petero yakoze ndetse n'ukuntu itorero rya mbere ryatotejwe. Urabyibuka neza bamaze gutera amabuye Stefano agapfa, biravuga ngo haduka akarengane kenshi. Nyuma y'urupfu rwa Yakobo, umwanditsi ahindura focus, noneho yibanda kuri Paulo n'umurimo we mu banyamahanga. Avuga ingendo eshatu Paulo yakoze azivuga muri detaye, n'inama yabereye i Yerusalemu ku kibazo cy'abanyamahanga. Igitabo kirangira n'ubundi Paulo yigisha abayuda bari i Roma. Dusomye umurongo uvuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera namanukira, muzabagabo bo kumpamya i Yerusalemu, Yudaya n'i Samariya bizakomera y'isi
murongo abantu benshi bazi ndagira ngo tuganire ibintu nka bitatu cyangwa bine icyame ndabaza ngo se dukeneye umwuka wera ese turawukeneye icya kabiri turaza kuvuga umumaro w'umwuka wera mu buhe hanyuma icya gatatu ndaza kuvuga ngo uruhande rwa mwuka wera rutavugwa cyane cyangwa rutigishwa cyane inyigisho zivuga ku mwuka wera ntabwo ari nyinshi kubera yuko mu matorero ndetse n'ahandi ntabwo tuziga kenshi ndabyibuka nanjye iminsi maze mu rusengero cyangwa se iminsi maze nterana ni gakeya twiga ku mwuka wera ariko kandi akenshi nabwo tubyiga kuri Pentecoste iyi Pentecoste y'uyu mwaka rero yabaye nidasanzwe kubera ibihe bya COVID-19 ntabwo abantu babashije guterana nk'uko bikwiriye ku buryo rero ntekereza ko noneho n'abandi bumvaga inyigisho z'umwuka wera rimwe mu mwaka noneho n'uyu mwaka ushobora kuba batarazihawe ariko ndagira ngo tuganire dusangire mu mwanya mutoya uko Imana idushoboza kuri aya magambo cyambe kivuga ngo se dukeneye umwuka wera itorero rya Kristo abizera isi ya none ikeneye umwuka wera ndaza kwifashisha imirongo ibiri yo muri Yohana ubutumwa bwiza igice cya 14 umurongo wa 8 n'igice cya 16 umurongo wa 7 Yohana igice cya 14 umurongo wa 8 biriravuga ngo sinzabasiga nk'impfubyi ahubwo nzazaho muri sinzabasiga nk'impfubyi ahubwo nzazaho muri umutwe w'aya magambo uri ku murongo wa 15 Yesu asezeranya kohereza umwuka wera ni ukuvuga ngo Yesu arimo asezera abigishwa biwe yabasezeranyije kubohereza umwuka wera arababwira ngo simbasize nk'impfubyi ni ukuvuga ngo ni ikigereranyo yarimo agereranya kubasiga kwe byari ikibazo kubasiga kwe byari bigoye kubasiga kwe n'ubundi gutandukana bisanzwe biragora ariko noneho kubona umuntu umeze nka Yesu bajyanaga ubagaburiraga iyo babaga bashonje ubamenyeraga buri kimwe barebagamo byose bari kumwe nawe hanyuma agiye kubasiga arabwira ngo simbasiga nk'impfubyi ni ukuvuga ngo yagereranyije ko kuba abasize ni nk'abana nyine batagifite ababyeyi ariko presence y'umwuka wera iziba icyo cyubo iziba iyo gapu ya Yesu utakimwe n'abigishwa biwe dusomye nanone mu gice cya 16 muri iki gitabo umurongo wa 7 haravuga ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda kuko nintagenda umufasha atazazaho muri ariko ningenda nzamuboherereza iri jambo ryarantangaje cyane nsoma aya magambo ni ukuvuga ngo umwuka wera arakenewe ku rwego byari byiza ko Yesu agenda mu by'ukuri abigishwa we ba Yesu bari kumwe nawe bumvaga bari comfortable bumvaga bari comfortable bumvaga baguwe neza bumvaga bahagijwe bumvaga banyuzwe Yesu arambwira ngo ikiruta ni uko ngenda mu yandi magambo kugira ngo ntandukane namwe mu buryo buri fiziki hanyuma mbohereza umwuka wera biraruta ko turi kumwe mu buryo buri fiziki ibi rero biragaragaza neza yuko nta gushidikanya itorero cyangwa se abakristo bakeneye umwuka wera Imana yacu tugirire neza cyane dukeneye umwuka wera tugendeye kuri ibi bigereranyo bibiri iki kintu Yesu yavuze ngo simbasiga nk'impfubyi ndabahereza umwuka wera iri jambo yavuze ngo ikirutaho fete ikiruta ko ngenda ikiruta ko ngumana namwe igifite icyo kibamariye kurutaho ni uko ngenda ni ukuvuga ngo guhabwa umwuka wera kw'intumwa presence y'umwuka wera mu itorero byari ingenzi cyane kuruta ko bari kumwe na Yesu mu buryo buri fiziki Imana yacu tugirire neza cyane cya kabiri twavuze ngo turaganira ngo umumaro w'umwuka wera umwuka wera akora iki hano ndaza kuvuga ibintu nka bitanu ni byinshi twavuga cyangwa se imimaro cyangwa umumaro umwuka wera afite itorero twavuga ibintu byinshi ariko ndaza kuvuga bitanu icya mbere biriya imwita umufasha helper 14:26 muri Yohana n'ubundi biravuga ngo ariko umufasha
ari we mwuka wera uwo data azatuma mu izina ryanjye ni uzabigisha byose abibutse nibyo nababwiye. Muri uyu murongo tubona statiye ni umufasha, hanyuma tukabonamo imirimo ibiri muri uyu murongo, azatwigisha hanyuma ngo atwibutse. Imana itugirire neza. Umwuka wera ni umufasha kugira ngo atwigishe, kugira ngo atwibutse ibyo Yesu yigishije. Umwuka wera akora mu guhindura, mu kurenyuwinga abizera. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito ibice bitatu umurongo waho wa gatanu, urwandiko Pawulo yandikiye Tito dusome twumve icyo Pawulo nawe yavuze. Aha twarimo tuvuga icyo Yesu yavuze avuga ku mwuka wera. Yaravuze ngo umufasha ari we mwuka wera naza ngo azabigisha kandi ngo azabibutsa ibyo nabigishije. Usomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito ibice bitatu umurongo waho wa gatanu, mbere yavuga ngo iradukunda itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubwo imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, ariko ku byago bwa kabiri ikadukirisha no guhindurwa bashya n'umwuka wera. Umwuka wera niwuduhindura kuba bashya, niwuduhindura kuba bashya. Umwuka wera adufasha kuba sanctifiye, adufasha kwezwa. Biravuga mu rwandiko Pawulo yandikiye Galatiya ibice bitanu umurongo wa cumi na gatandatu, mirongo abantu benshi bazi cyane, ariko reka tuyisome. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Galatiya ibice bitanu umurongo wa cumi na gatandatu kugeza ku wa cumi n'umunani, biravuga ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko ariko mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira iby'umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye, nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Mu rugamba cyangwa se mu rugendo rwo kuba sanctifiye, mu rugendo rwo kwezwa, umwuka wera niwe weza, niwe ufasha. Pawulo yaravuze ngo ni ukurenyuwinga, ni ukugira abizera akabagira bashya. Biravuga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto aravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu abaye icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, byose bigahinduka kuba bishya. Pawulo arimo avuga ku kwezwa, yabwira Filipo ababwira ngo ntabwo ndageraho nshaka kugera, aho nsiganirwa ni urugendo rwa minsi yose, ni urugendo rwo kuwambereza ku cyumweru, ni urugendo rwo mu kwambereza mu kwa cumi na kabiri. Umukristo agenda arushaho gusa na Kristo. Umwuka wera rero niwe uri nyuwinga, niwe uhindura, niwe ufasha umwuka wera gusa na Kristo. Cya gatatu, umwuka wera ni umukamfata, ni umuhumuriza, niba ariko nabyita mu Kinyarwanda. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike igice cya mbere umurongo, urwandiko rwa mbere igice cya mbere umurongo waho wa gatandatu, Pawulo aravuga ngo namwe niko mwadukurikije mukurikiza n'umwami wacu, mumaze kwakira ijambo ry'Imana mu makuba menshi, mufite ibyishimo by'umwuka wera. Umwuka wera ni wo habizera kwishima no mu gihe cy'umubabaro, no mu gihe cy'akaga. Rimwe mu magambo ajya ntangaza muri gitabo twasomye byakozwe n'intumwa ni ijambo yavuze Stefano bari kumutera amabuye, aravuga ngo datu wababarire kuko ntibazi icyo bakora. Abantu bari kumugirira nabi, abantu bari kumwica, abantu bamwanze, abantu bamutoteza, abagirira impuhwe, abagirira urukundo, abagirira ibyishimo. Umwuka wera niwe uduha imbaraga zo guhumurika mu gihe cy'amakuba, niwe uduha imbaraga zo guhumurika mu gihe cy'akaga, niwe uduha imbaraga zo guhumurika mu bihe bigoye. Umumaro w'umwuka wera wundi nifuje kuvuga, umwuka wera ni umuyobozi. Imana itugirire neza. Muri Yohana n'ubundi igice cya cumi na gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu o gatatu pardon Yohana igice cya cumi na gatandatu umurongo wa cumi na gatatu, Yohana cumi na gatandatu umurongo wa cumi na gatatu biravuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe
ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga kandi azababwira ibyenda kubaho amen umwuka wera ni umuyobozi ubuzima bw'abantu benshi buyobowe n'ibintu byinshi bitandukanye ibyo dukunda ibyo duprioritiza ibyatubayeho ibyiza ndetse n'ibibi nabyo bigira uruhare muko tuyobora ubuzima bwacu ariko uyu munsi ndagira ngo tuzirikanire ijambo umwuka wera ni umuyobozi Imana tugirire neza umwuka wera ni umuyobozi aho twahereye twibajije ngo se dukeneye umwuka wera niba bibiri mudekreva nk'umuyobozi kubaho nta mwuka wera reka mbyite gutyo n'ukubaho nta muyobozi Imana itugirire neza mwuka wera n'umuyobozi uyu munsi wowe uri kumvira ijambo ndagira ngo utekereze wibaze ngo se niki kiyobora ubuzima bwanjye niki ki guiding ubuzima bwanjye niki kiyoboye niki gifashe urumuri rumurikira ubuzima bwanjye niki kiyoboye ubuzima bwanjye niki kiyoboye ibyo nkora niki kiyoboye ibyo nkunda niki kiyoboye ibyo nshyira imbere niki kiyoboye ibyo prioritiza niki kiyoboye ibyemezo mfata umwuka wera n'umuyobozi kubizera cyanyuma navuze ngo turavuga uruhande rwa mwuka wera rutavugwa cyane iyo tuvuze umwuka wera abantu benshi bahita batekereza aha twasomye bavuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira cyangwa se bagatekereza mu gice cya kabiri cy'ibyakozwe n'intumwa ndavuga ngo ku munsi wa Pentecoste usohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima umururo batunguru uvuye mu ijuru haboneka indimi zigabanza n'iz'umuriro cyangwa se abasoma Bibiliya cyane wenda bagatekereza muri yo wera aho bavuga ngo nuko muri iyo minsi nzasa umwuka wanjye ku bantu abakobwa n'abahungu bazahanura abakambwe bazarota akenshi iyo tuvuze umwuka wera niyo shusho abantu bumva iyo tuvuze umwuka wera abantu bahita batekereza Petro ari kubwiriza umunsi abwiriza akizwa abantu 3000 iyo tuvuze imbaraga z'umwuka wera cyangwa se iyo tuvuze umwuka wera abantu batekereza Petero na Yohana bageze ku irembo ryitwa ryiza ngo bahasanga ikirema hanyuma ngo Petero arakibwira ngo twitegereze ifeza n'izaho ntazo dufite ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo hagura kugende iyo tuvuze umwuka wera abantu bumva iyo image bumva iyo shusho yo kuzura abapfuye yo guhagurutsa ibirema iyo tuvuze umwuka wera abantu batekereza igice ngirango ni cy'12 cy'Abakorinto aho bavuga ngo impano z'umwuka nizi Pawulo akazirondora akavuga ngo ni ukuvuga mu ndimi bamwe bahawe n'umwuka ijambo ry'ubwenge abandi bahawe n'umwuka ijambo ryo kumenya ibihishwe abandi bahawe kuvuga indimi abandi bahawe gukiza indwara abandi bahawe gukora ibitangaza aha matinde hari abantu muri ino minsi usigaye wumva basa n'abashidikanya yuko ibyo bintu bitagikora basa n'abashidikanya yuko umuntu atamenya ibihishwe basa n'abashidikanya yuko umwuka wera ataduhishurira ibyenda kubaho basa n'abashidikanya yuko umwuka wera atakiza indwara basa n'abashidikanya yuko impano zo gukora ibitangaza zitabaho ibyo bintu biriho kandi uko byahoze n'uyu munsi niko biri birakora Imana iravuga Imana ikiza indwara abantu Imana yahaye impano zo gukora ibitangaza barahari narimvuze ko ivuze umwuka wera abantu bumva impano z'umwuka wera guhanura kuvuga mu ndimi gusobanura indimi kwerekwa gusengera indwara gukora ibitangaza n'ibindi nk'ibyo ariko ndagira ngo mbabwire urundi ruhande rw'umwuka wera rutavugwa cyane urundi ruhande rw'umwuka wera rutigishwa cyane nibyo koko n'imbaraga z'umwuka wera zahaye Petero kuvuga ashize amanga umunsi wa Pentecoste nibyo koko n'imbaraga z'umwuka wera zahaye Petero gukiza abarwayi kugeza nubwo abantu babazanaga ngo ahari buce kugira ngo igicucu cye nikibakoraho bakire nibyo koko n'imbaraga z'umwuka wera zatumye Pawulo bahagurutse ikirema irusutira nibyo koko n'imbaraga z'umwuka wera zatumye Pawulo azura utuku umunsi yari yahanutse n'imbaraga z'umwuka wera zakoze ibitangaza mu buzima bw'intumwa n'imbaraga z'umwuka wera ariko hari izindi mbaraga z'umwuka wera twibagirwa imbaraga z'umwuka wera zatumye bakiranuka imbaraga z'umwuka wera
zatumye barengagwa kubwo ubutumwa bwiza. Imbaraga z'umwuka wera zatumye bihanganira imibabaro nakaga batewe n'ivuga butumwa. Imbaraga z'umwuka wera zatumye Petero abwiriza agakizwa abantu 300. Nezo mbaraga z'umwuka wera zatumye afungwa bukeye ngo bahamagare baravuga ngo ngaho ni mutubwire. Ko muragira ngo turumvira abantu aho kumvira Imana. Mwebwe murumva n'iyo dukwiriye kwemera. Imana itugirire neza. Imbaraga z'umwuka wera nizo zahaye Pawulo guhagurutsa ikirema irusitira. Ariko izo mbaraga nizo zatumye umunsi bamuhanurira bakamubwira ngo nyiri uyu mukandara, nyiri uyu mushumi nage Yerusalemu bazamuboha. Akavuga ngo uretse no kubohwa niteguye no gupfa kubw'uwo wancunguye. Imana itugirire neza. Uru ni uruhande rw'imbaraga z'umwuka wera tudatekereza. Imbaraga z'umwuka wera ntizigapimirwe gusa mu kuvuga mu ndimi ngo zipimirwe gusa mu gukora ibitangaza. Nibyo koko ni imbaraga z'umwuka wera. Ariko imbaraga z'umwuka wera kandi zigomba kugaragarira mu buzima bwacu bwa minsi yose. Zigomba kugaragarira mu kwihanganira amakuba n'ibitubabaza. Bigomba kugaragarira mu gufira amanga no gutanga ubuzima bwacu kugira ngo tubwirize abandi ubutumwa bwiza. Imana yacu ihimbazwe. Uruhande rw'umwuka wera rutavugwa cyane. N'izimbaraga zo kwihangana. N'izimbaraga zo gukiranuka. N'imbaraga tudaheshwa n'inyama n'amaraso. N'imbaraga intumwa zitaheshejwe n'inyama n'amaraso zaheshejwe n'umwuka wera. Nyamara twebwe dutekereje umwuka wera, dutekereza uru ruhande rumwe, nakwita ngo ruri positive gusa, nakwita ngo ruri rwiza cyane rwo gukiza indwara, rwo kuvuga dushize amanga, rwo guhanura no kwerekwa. Nibyo koko izi ni imbaraga z'umwuka wera. Ariko imbaraga z'umwuka wera kandi nizo zigomba gutuma dukiranuka. Imbaraga z'umwuka wera nizo zigomba gutuma twihangana. Imbaraga z'umwuka wera nizo zigomba gutuma tuvuga ubutumwa. Imbaraga z'umwuka wera nizo zigomba gutuma twemera gutakaza ibyacu kubwo ubutumwa bwiza. Imana itugirire neza. Kuko nabivuze, iyo tuvuze imbaraga z'umwuka wera abantu batekereza impano 9 z'umwuka wera. Ariko ndagira ngo dutekereze no ku mbuto z'umwuka wera. Ku ruhande rw'umwuka wera rutavugwa cyane. Imbaraga z'umwuka wera mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya 5:22. Imana yacu ihimbazwe. Rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya 5:5. Twongere kandi dutekereze kuri uru ruhande rw'umwuka wera nabwo rutavugwa cyane. Biravuga ngo ariko imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Nkuko nabivuze, iyo tuvuze umwuka wera abantu bajya mu mpano 9 z'umwuka wera. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo dutekereze no kuri uru ruhande rw'umwuka wera rwitwa imbuto z'umwuka wera. Niba turabizera, niba dufite umwuka wera, agomba kwera imbuto mu buzima bwacu. Imana yacu ihimbazwe. Imana yacu ihimbazwe. Hari abantu batekereza umwuka wera ni mu gice cya 12 7. Kamere kuwa 8 ngo umwe aheshwa ijambo ry'ubwenge n'uwo mwuka, undi agaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya, undi agaheshwa n'uwo mwuka kwizera, undi agaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara, undi agahabwa gukora ibitangaza, undi agahabwa guhanura, undi agahabwa kurobanura imyuka, undi agahabwa kuvuga mu ndimi nyinshi, undi agahabwa gusobanura indimi. Nkuko nabivuze, aha tuhatinde cyane. Hari abantu batekereza ko ibintu mu itorero bidakorwa, guhanura ntibikibaho ngo byari ibyo mu gihe cy'itorero rya mbere, ariko ibi bintu n'uyu munsi birakora. Imana iravuga, abarwayi barakira, abantu bahaga kuvuga mu ndimi barazivuga, nabi Imana ahaye kuzisobanura bakazisobanura. Ariko iki si cyo gipimo cyonyine cyo gupima maturite cyangwa gukura mu mwuka ngo umuntu navuga mu mwuka, navuga mu ndimi ngo tuvuge ko akuze cyane mu mwuka, ahubwo dore urundi ruhande rw'umwuka wera. Imana yacu ihimbazwe. Ni urukundo, ni ibyishimo,
ni amahoro no kwihangana no kugira neza ni ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda none imbaza niba ukeneye kureba imbaraga z'umwuka wera mu buzima bwawe cyangwa uruhare rw'umwuka wera mu buzima bwawe bwa Kristo nibyo koko tekereza uruhande rw'impano z'umwuka wera gukiza indwara kuvuga dushize amanga ibi biri navuga ngo byiza reka byite gutyo ariko nanone ibyo ntibihagije tekereza n'urundi ruhande uruhande rwatumye intumwa zemera gupfa zemera kubabazwa niba ushaka kumezira imbaraga z'umwuka wera mu buzima bwawe reba urukundo rwawe urebe kwihangana kwawe urebe ibyishimo byawe urebe kugira neza kwawe urebe ingeso nziza kwawe urebe gukiranuka kwawe urebe ubugwaneza bwawe uru ni uruhande rw'umwuka wera abantu badatekereza mwene data wowe udukurikiye wowe uri kumva ijambo ry'Imana muri uyu mwanya ndagira ngo dutekereze ngiye kugana ku musozo twavuze ngo se abantu bakeneye umwuka wera Yesu yaravuze ngo simbasiga nk'impfubyi yakoresheje icyo kigereranyo ahubwo ngo nibahumure nubwo Yesu ngiye ntakiri kumwe namwe mu buryo bari fiziki hari uzaza ibice cyuho umwuka wera azabana namwe arababwira ngo ikiruta igifite icyo kibamara nuko ngenda kugira ngo mbahe umwuka wera biravuga ngo udafite umwuka wa Kristo suwe umwuka wera turamukeneye Imana yacu ihimbazwe umwuka wera birimwe tumufasha ngo azatwigisha azatwibutsa umwuka wera ni umuyobozi niwe ugomba gufata vola y'ubuzima bwacu niwe ugomba kuyobora ibyo dukora ibyo tudakora niwe ugomba kuyobora aho tujya naho tutajya niwe ugomba kuyobora ibyo tuvuga ibyo tutavuga niwe ugomba kuyobora the entirety y'ubuzima bwacu umuntu twebwe wese umwuka wera niwe ugomba gufata vola y'ubuzima bwacu cyanyuma turangirijeho turavuze ngo uruhande rw'umwuka wera rutavugwa cyane iyo tuvuze umwuka wera twavuze ko abantu bumva gukiza indwara guhagurutsa ibirema kuzura bapfuye ibyo bintu twasurinye ahantu bavuga ngo birakorwa uyu munsi birakorwa abarwayi barakira bavuga mu ndimi baravuga kandi zivuye ku mwuka wera none himbazwe ariko twibuke ko imbaraga zahaye intumwa kuvuga ubutumwa zishize amanga nazo zazihaye imbaraga zo kwemera gufungwa zizira ubutumwa bwiza niba ushaka imbaraga z'umwuka wera wo gukora ibitangaza no kuvuga mu ndimi no guhagurutsa ibirema yego izo ni imbaraga z'umwuka wera ariko unatekereza imbaraga z'umwuka wera zemera gupfa uzize ubutumwa bwiza zemera kubohwa uzize ubutumwa bwiza niba utekereza imbaraga z'umwuka wera ugatekereza impano 9 utekereze kandi ko imbuto z'umwuka wera nazo ari 9 ni urukundo ni ukwihangana ni ukugira neza ni ingeso nziza ni ukugwa neza ni ugukiranuka ni ukwirinda ibyo nabyo ni imbaraga z'umwuka wera ni imbuto z'umwuka wera ni byerekana maturite mu mwuka wera Imana idufashe Imana itugirire neza reka dusenge Uhoraho uri imbaraga zacu biravuga umwuka wa musu tutamugeze ubuducuncumuriraho niba tuzi guha abana bacu byiza tuzarushaho guha umwuka wera aho musabye ndasanze kugira ngo itorero rya Kristo uyu munsi muri iki kinyejana wemere mwami imbaraga z'umwuka wera ziganze ibitekerezo byacu ibindi bintu byose biyewe ubuzima bwacu birekure mu izina rya Yesu Kristo maze imbaraga z'umwuka wera zifata umwanya umwuka wera afata intebe mu buzima bwacu ayobore ategeke aganze mu izina rya Yesu twihishurire kuko uri Imana yacu utwitaho umwami ubwo tuzi guha abana bacu byiza kandi turi babi tuzareka guha umwuka wera abamo gusabye wamutanze ku buntu biravuga ngo wamususe utamugeze twihishurire tugire neza dusenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza amen Inera TV Inera uri gisubizo Inera TV